Ubuzima busanzwe sindu munwi sindi numusinzi narayanyweye bidasanzwe nunguka ishumi ntaziza basinzi twanyweye twabasinzi nuko nta jambo ritagira inzoga nta ninzoga itagira ijambo Munyakazi Melodie igitangaza bituruka hehe muri itayi wacu Bruce itahi wacu Bruce cyokora isano bifite birifitanye na Bruce Melody naho bisigaye byose buri kimwe cyagiye kiza ukwacyo ariko ababyeyi banyise itahi wacu Bruce andi agenda avuka te rero yuri umuntu rero w'umunyabikoryo abantu barakwitegereza bakagu iyo foto ni yanjye abantu barakwitegereza bakakwita amazina harayo niyise hari nayo banyise iyo ari amafoto aya mafoto ntekereza ko imbere no guhera muri 2012 niba ntibeshye ntago nibeshye iyo wibutse umwaka witwa 2012 kuri kariyeri yawe niki kintu itutekereza muri wowe 2012 ni umwaka natangiremo nyine kariyeri wo kuvuga ngo mbaye umuhanzi noneho byemewe na n'yevuga ngo namategeko ariko nta yarahari byemewe nanje by professional nyine ngavuga ngo ndi umuhanzi w'umuprofessionnel ugiye gutungwa n'uyu murimo ariko ni nawo mwaka namenye imo nyine ibintu byanya byo koko biba muri industry abamokata nahoze numva muvugiza ngo bashyiramo n'udufu nabonye muri kutwerekana ariko nibi nabyo bigira katazabyo ubwo rero nibwo none nafungutse amaso ntangira kubona ko umuntu aba umuhanzi ariko ntago aba umuhanzi gusa ari icyo bisaba hanyuma umwaka ikindi kintu mwibukaho nibwo nabuze umubyeyi mama apore umwaka atangiye yo kariyeri ni naho umubyeyi yagiye ariko nubundi nta musaza w'impfubyi ubu bimaze kuba amahoro bimaze kuba ibisanzwe ibintu byarasobanutse ni ndumva ari byo navuga kuri uwo mwaka ubwo natangiye kari agafoto mubonye ndagasore gatoya ibiro bitariyongera nako mu 2012 mu kwezi kwa gatatu ubona kayishema bizanza narize mureka rye gusa ku munsi w'ejo bamfashe tujye ku mashusho yawe Bruce reba 17 ku munsi w'ejo dufite Bruce dufite undi Bruce hari aha kanyura muhamagaye nenda kwita ni director wa badufa kuko ku munsi w'ejo twagiye kubona turi gukora match tubona uduciye mu maso gutya mu mashuro badufashe ko baturebe karasa gusa basho mureyo bacha muri humenye ya gutya nyuzo banyira mu gutya tubona bari shuro twese tugiye ikibazo narinzi ko mutamenye ayaya urabona gafu ikibazo twese twibaza ni iki ngiki eh mu minsi yashyize twabonye Bruce avuga ngo ni Primus Brand Ambassador yego ariko se ubundi avuga ko ni umukino w'umupira w'u Rwanda ngo hari n'abantu batazaga baza duhita twibaza Bruce amaze irafaga hari abantu batazaga baza umupira w'u Rwanda hari abantu batazaga hari abantu bazagura ku mukino wundi mbabwiza ukuri cyangwa nyuzemo n'utundi bwo kujya mbabe tubwiza ukuri n'ubwa mbere nari ngiye kumureba umupira comments za mbere zaje tukimara gupostinga kuzaza nabyo birimo uzavugisha ukuri ese koko ndakuvugishije ni ubwa mbere ariko ntago ubonye meze bite bundi uri umuhanzi uri umuntu wa danje ntago nyine nareba ngo simbone naraje ndawureba kandi narawuboye natashye fani niba hari iki natashye fani ukuri umujwa no kwara nani mufana mu byukuri ntago ndaba umufana wa nyawe ariko ndacyari gushaka ikipe nziza yo gufana ndu mukandida mu makipe uhere kuri gicumbi uyigeho gicumbi FC uyigeho ariko ni umukandida je nari nzi kubwa ari nk'ikipe yawe ubwo witwa gicumbi uyigeho ndagutumiye kuri match ya gorira kwa gatatu reka nombe yafana ikipe yo mu cyaro
nareska nombe hari ikipe haba buri ara zarasenyutse nyinshi zarashize ikanombe ariko nuko Melodie atakundaga ibyo yemipira ariko muri hari muri ka kanombe ya peri ajya gukoramo imyitozo yego ndabyibuka twajyaga kwireba tukirabana yigeze zera kuri yo wabonye ikiri mutoya none se ubunani mu Rwanda ni ibintu bibiri Melodie ni reyo ni ya peri fatamo uyu muntu rero uyu muntu impamvu ari kumpa yo gufana ndumvise arimo ari kumpa ikipe ngo nyifane ngo kuko nayibonye kuri iyo mpamvu irahagije kuwafana ikintu nibambe nibaduhereze indirimbo yawe telefone nayo irahita idusubiza mu bihe bya kera Melodie uyu muziki hari indirimbo yawe imiziki yaratugoye No, ibaze niba ingagishobora gucuruza n'ikimenyimenyi impamvu uri mwibara kuri ambasaderi wa Primus nuko ndi ambasaderi wa Primus isura yangira acuruza ubu ariko kera uwo muntu yarabimbwiye bitekerezaho kabiri ndavuga ntiwasanga ibyo bintu ari ukuri byabivuze iki byaguciye intege cyangwa byanteye ubwoba ngo ndi kuvugisha ukuri ntabwo byanciye intege ntabwo byayongereje imbaraga ahubwo byanteye ubwoba ndavuga ntiwamugana usanze isura idakora niki kindi narisha aho rero niho izina munyakazi ryaturuka ngacape uburyo niba isura idacuruza byibura akazi akazi kazivugira yego ubundi hari akantu umushuti wacu Ruben ngo bakunda kuvuga kuri Melodie ubwo ni umushuti wacu dukunda kuganira kuri uyu musani n'icyamamare byinshi wanawajeriye bakamuganiraho ngo bibaye uburyo YouTube muri iki gihe uburyo nyina abantu basigaye bageho bakarira atkare akantu Melodie yagomba kukavuga ari mu nyina ari hanagura ko ari umuntu bagurishira nyine nk'umuntu uri kwikiza ibikomere ariko meze nk'abaraperi ahubwo abivuga asa n'umuntu uri kubwira muti fati reba ahantu none hondi nese urumva atari byo nibagiwe nari ngiye guca umugano utari wari kuvuga wumvise ariko iyo umuntu aguciye intege nigeze kubivuga umuntu umwe intege muri kumva izarizo intege muri hazi oya mu ntege uri hazi ibaze umuntu afashe nk'urwemba akanyuzamo umuntu ari umugome aba ari umuntu mubi cyane nta kintu kiza bakwifuriza iyo ugize amahirwe rero akazi guca ntuzicike urazimuratira nyine ukajya mubwira ati dore za ntege washakaga imbere yuko dukomeza hari nuriya mwana mwibara turinjira eh urinjira atangiye kureba kamera nimba zimureba mwibara nta muntu ukoma ntago wagiye kurwego nk'ubwa Bruce Melodie ngo uburi buze mu kiganiro ubundi Sami akumfashirize akumpere micro kuko urumwe mu bantu baje mu kino kiganiro ntiwatangiye n'abandi kubera impamvu kubera impamvu twashyizeho igisubizo tugatote umuntu uri busubize ibi bintu byari bya sport azen ahore na Bruce Melodie amubonye murebe kwa monaga kuri clip no kuri televiziyo uhindukire ku murebe wundi uvuga uti niwe cyangwa ikintu cyambere abantu bajya bambwira bambona kuri televiziyo cyangwa hani hano ngo babazi ko ndi mugufi babwizwe za rero nk'uko yabivuze ahagaze uburebure koko ahagaze uburebure ku buryo nicaye amaguru akaba ari hejuru sinubuze ngo ntakora hasa ushimangiye urebe bakapandiye muvandimwe ko tujye ngo ziremereye biciye kuri account ya Twitter reka mvuge ku mbuga nkoranyambaga kuko twabicishije ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hari ku munsi wo ku wa mbere nimba ntibeshye nibwo biciye ku mbuga nkoranyambaga twavuze ko umuntu ikibazo twashyizeho ugisubiza neza tuzamuha amahirwe yo guhura na Bruce Melodie nk'umuntu umukunda uyu musore rero niwe wabitsindiye ahita atubwira vuba vuba ati genda shika kuzahura na Bruce Melodie icyo kibazo cyari ikihe APR na Lyon Sport imikino itanu iheruka batsinanye gute ibitego bingahe ndi igihembo gusa guhura na Bruce Melodie kuko impamvu twashyizeho iki gice muri The Battle kidusohoreza cyitwa pourboire ni ukugira ngo tuzane umuntu w'inspira urundi rubyiruko wenda uraza no kuduciraho gatoya muri histoire yawe kuko buriya tubaho kugira ngo twinspire abandi hari aho naturutse hari aho yavuye hari aho yavuye hari aho wavuye akenshi hari igihe umuntu ukiri muto iyo abyumvise nawe bimutera imbaraga z'uko akomereje muri uwo muryo cyangwa agakora cyane bishobora kubaka ejo hazaza niyo mpamvu twazanye iki gice muri The Battle cyitwa pourboire guhura na Bruce Melodie kuri wowe bivuze iki eko bivuze ikintu kinini urabona
Melodie ni umuntu wavuye kuri from zero to hero. Urumva asobanuye ibintu byinshi ku rubyiruko. Ni umuntu ugenda utanga urugero ku rubyiruko kandi ufatika. Ni munyakazi nuko nkuko abisobanura. So rero nta muntu utakifuza gufatira urugero kuri munyakazi nkuko abivuga. Urubyiruko rwinshi ruri hano hanze abenshi baba bifuza kuba nk'igitangaza. Ndi umunyamuziki. Ahubwo naje mfite ikibazo. Ndavuga se amusaza yuko ibintu bya siporo ntarebaho. Kandi warasubije neza. Nibanye nyine hari ukuntu akantu kagwaho. Kabuka ruragatsinze. Ndavuga se wa musaza mwe abasaza bamamagaye mu kiganiro cya siporo. Ubu singiye kweri kubona ba bandi. Ariko nanone ndavuga ati kuva harimo igitangaza. Haburamo imiziki. Ntihaburamo imiziki kandi ndi umunyamuziki. Wakora akantu se ufite nk'akantu gatoya waririmbaho kawe katari aka Melodie. Ntago ndi umuhanzi. Ahubwo ndi umu DJ. Nabo ni abanyamuziki nibyo. So Melodie ni ubuzima burebure mu ncamake. Biba byiza iyo umuntu ubuzima. Melodie utekereje umuziki bwa mbere na Melodie ugeze ahangaha ku buryo umwana uri hariya ashobora kuba ati yewe nanjye ntabwo nata icyizere. Nagerageje kubuhinira mu ndirimbo bwanga gukwirwamo ariko ubundi n'ubuzima bwanjye inshuro nyinshi sinkunda kubuvuga mbwinjiye mu mizi ariko ndi umuntu wavukiye Kigali mu bitaro Fishi ya batisi byo kwa muganga Nyamirambo ariko mvukiye ku babyeyi batahi Kanombe nkura nk'abandi bana byose birabaye haza kuba mu sindi buvuge butari bwiza cyane ariko nari nkunze kuririmba guhera nkiri umwana muto muri famiye yacu nyine abantu bakunda kuririmba ariko n'abarokore hanyuma kuri ADPR imwe hirya mu busanzwe urayibona haruguru gato ya peka ndahari bahirya cyane urumva nuko nakundaga kuririmba cyane ariko ababyeyi ntibabyumvaga bavugaga ko umuntu uririmba aba ari ikirara umuntu abastari abahanzi urumogi ibyo bya bwenge muri rusange munyanganire nuko igihe kimwe nza kugira chance ni ubwo ni kera cyane habagaho KGB mpura n'umuntu umwe wo muri KGB nagiye igikondo ngerayo ni inkuru ndende nabyo nabatwarira umwanya mfite ubuzima banza ndi namukuru mfite ubuzima burebure mpura n'uwo muntu wo muri KGB nyakwigendera Henry aramfasha arambwira ati ndumva uri kurapa neza ampuza n'umu producer witwa Jackson Dado ubwo nibwo bwa mbere nigiriye icyizere ko nabo muhanze Dado yankoreye indirimbo ntibyakunze kayibwa ariko narayumvise nanjye niyumvamo numva urashoboye barabicuranze mbiririmbiyemo nari umuraperi numva mvuyemo hanyuma ubwo icyo gihe hari aciyemo igihe nigaga nko mu wa gatanu primaire icyo gihe wajya gushyiramo ngo hu ariko ko mba mbona nawe utari ubwa mbere ndakuzi uyu muntu nyamara turaza kumenyana nyumba uyu muntu ni w'Ikanombe kuko atari muto nuko rero igihe kiza kugera narabikundaga ntabwo naturukaga mu muryango wifashije biza kuba ibibazo cyane ku buryo ntabashaga kubaho kuwo abandi bana babaho nza kujya muri production ngiye gushakamo amafaranga nyine amaji yashinze studio ubwo amaji the black and w'Ikanombe yari umujama wanjye ashinga studio njya kwiga gukora indirimbo ariko njyayo ngiye gushakaho imibereho of course nakundaga muzika numva nanjye nakikorera indirimbo ariko ku buzima mu rugo bwari bwakomeye nagiye ngiye gushaka imibereho muri studio ngeze muri studio imiziki irandyohana nk'umuntu wari ufite ako kantu ko kuyikunda mbikorera nk'akazi mbikoramo amafaranga ariko n'ubundi ndi n'umunyeshuri ikindi naya gahunda yanjye igihari narayihagarika yo kuzaririmba haza kuba igihe ubwo ndi kuvuga mu ncamake kugira ngo mwanyuze gutwara moto haza kuba igihe mpura n'uwitwa Fazo niwe muntu wankoreye indirimbo ya mbere we yarayiguhaye ariko rero twahuye dute nahuye na Fazo ngiye kwiga kunoza ibya production ngo nkomeze kubibyaza umusaruro yari harimo inzara muri make mpura na Fazo ntago nari ngiye gukora indirimbo yanjye
turahura mu kubinyereka arambira ngo ngaho ugende uririmbe nk'akantu gato tugakorereho ntubabasha kuririmba nabibasha nkaririmbye arambira ati we rekera ngiye kugukorera indirimbo zimenyekane ku mutima mpita nibuka ko nubundi ya gahunda yanjye ntarayirangiza fazo niwe nkore indirimbo ya mbere yitwa tubivemo iramenyekana abantu barayikunda urumva hari harabandi bahanzi bakunzwe ariko The Ben na Medi bari bamaze kugenda hasige King James nawe ari mu ndirimbo zituje cyane urumva ikanombe ntago haba abantu biyoroshya cyane rimwe na rimwe kanu ke nkokora kaba kare urumva nge sinaririmbaga indirimbo zituje cyane n'impamvu natangiye nkora Maroc ariko icyo nshaka kuvuga waruvuze ko hari umuntu muto ushobora kutureba nonaha kuta giving up oya ntaga ibyo byonyine ahubwo gutekereza ku kintu wumvuzi ikintu washobora uziko ushobora gutekereza nahoze mpa mu bantu rugero tekereza kuyoba imyaka 10 uziko kuyoboka byongera bikagusaba indi myaka 10 hari abantu bayobera mu muziki batabishoboye ariko hari nabandi batawukora kandi babishoboye icara utekereze neza niba koko ibintu giye gukora ubishoboye numara kubona ubishoboye ubikore nkurahe imana horaho bizatanga umusaruro Melodie umaze kwinjira muri iyi kariyeri wumvaga ko umunsi uzabona amafaranga menshi ari iki kintu cy'ambere uzayakoresha ntekereza ko menshi wanayabonye cyane ariko Primus iragukurikirana guma guma 2018 yako ntago ngiye bavuga story nkamo murakurikirana ntago bavuga story yanjye Primus tarimo kuko natangiye ndu mu backup singer wegera imbere kugera n'igihe nyitwariye none bundi brand ambassador best nani ma season wagiye ugeramo hafi noresha kayi gutwara ugatwara nanjye nkayinywa urumva ariko ntago byari ntago nigeze ngira na deal nabo umuntu wampamagaye bwa mbere ajya kumpa ku kazi ubwo nabigiye mbisimbuka ibyo byose yitwa Clema wo muri Kina Music alo nitwa Clema Kina Music mbanza kirakura yes ati mfite akazi ko kuguha muri gumaguma ushobora kwemera kuba backup singer nubundi nta kazi nagiraga ndabumwe nti ya ayo mahirwe se nubwa mbere nari mbonye ku kazi nciduka ndi gukorana na Bralirwa mu byukuri nta kazi yampaye naragahawe na Clema urangira ubaye ukozi nanone imbere muri 2014 ubwo hari muri 2012 2014 birangira ngiye muri gumaguma ya mbere mitambano wa gatatu Jay Polly agira gutya arayitwemeza gutyo njya no muzindi muri 2018 ndayitwara nanjye bampa kuga mw'abantu mw'insinzira ryo niza bafana wa yoke amafaranga ya mbere menshi muri cyage cyose ukiri muri zo shortcut menshi wumvaga ko uzabona wumva kuzakoresha iki numvaga ngomba kuyaha umukecuru naranabikoze yaragiharu yabona yego amafaranga ya mbere nabonye yo muri gumaguma icyo giye nkora nahembwaga 300,000 hari na menshi bikaze urumva aba backup singa bahembwaga 300,000 ku kwezi ndibuka ko ayo mafaranga nanze kuyafata nyafatira icyarimwe abaye 900,000 nyuma y'amezi atatu mpita nshyiramo umukecuru 500,000 ndavuga nti nta burara burimo urumva nari nararwaye yanzika yo kuvuga arabona ari uburara arabona ibintu ndimo bidashoboka kandi mbona abandi bantu urumva icyo gihe abantu bahembwaga 600,000 hari miliyoni muri gumaguma nanjye arizo nzozi mfite kuko ukwezi kuzashira nkabona miliyoni yuzuye turasa miliyoni donc kuko uri mu muziki deja waratangiye ubona uzajyamo yes urumva re oya yari 150,000 mumbabarire kabisa nahembwa 150,000 nari nabyibagiwe ariko narabitse arageraho muha 500,000 nanjye nsigarana utwanya nyine two kubyimenyana n'abahungu kwafatanyije urumva nari maze no kugira indirimbo nyinshi nari maze gukora uzandabure ntarazishyura byari birefu nyemerera mbere yo kubaza icyo kibazo bampereze ifoto ubu ndagira ngo niruke kugira ngo tuze gusigaza ya minota dukubita za ndirimbo zawe badusabye mbere ko dutangira ikiganiro nk'abatumirwa nk'usange muri babaje batukarabaza bakayicyo batubwira ku kiganiro ko bakibonaga n'uko bakibona Brice mpereza iyo foto wa muntu we aba bana bavuze iki kuri Melodie? Baba bari mu bantu batuma buri munsi ubyo kugatekereza ugakora. Oya.
bavuze ibyo baba bavuze inzara bavuze isi bavuze nyine kuko batabaho numva nange bigoye ko naba mbaho bavuze ibyo bavuze azi no kuganira cyane bavuze mvuze se ko mvuze ko iyo myutse ujya gukora kureza kuko nabyaye cyo giye ibintu bya bikiri minzara kandi gabanyuka bari nibo bantu banje wenda nk'umuntu wabyaye arabyumva urumva nibo nibo banje byanyabyo mwese muri inshuti zanje ariko ndi muri abana banyemerere bazane akandi ka video ariko ko turagakina tugaruke nyuma yako niba kaduhereze ako ka video niba kamaze kuboneka ntajwe dufite motuga bibiri na cumi n'umunani waramushimiye ubwira abantu twari turi hariya muri kiriya kibuga ko tugomba kumushimira nk'uwabigizemo uruhare ariko kugeza uyu munsi niyo myaka nta muntu uramumenya imyaka igiye kuba ine yonyine ikibazo Melodie kuki udakunda gushyira ubuzima bw'umufasha wawe wenda mu itanga abana bo turibona ariko ntabwo ari njye utabikunda niba utabikunda ntabwo akunda ibi bintu bajya ntabwo ujye ubibona se nanjye bamereye nabi ntabwo we abibashije ariko ni umuntu nk'uko nabivuze kiriya gihe wa danje hanyuma ibibazo byanjye ni bibiri muri kariyeri yanyu y'imiziki uko biri kose hari indirimbo ukora wareba nyine uburyo yakiriwe igakora icyo bita breakthrough kukwambutsa ikakujyana ahantu wumva gushaka roka ari hano nyine mu Rwanda niyo ndirimbo uvuga uti indirimbo narekoze mva ku rwego njya ku rundi noneho hari na promesse wahaye abantu nyine utwara guma bavuze ati nakoraga umuziki nta mafaranga ubu nayabongeye kwa imiziki no tubwire mu myaka nk'itanu iri imbere wenda kuko kariyeri yanyu n'ubundi uyu wanayikora kugeza ku myaka 50 urategetinga byibura kuba waba uri ku ruhe rwego platform yihe wenda muri East Africa ho bimaze gusa n'ibiza urishaka hehe mu gihe kiri imbere aho nishaka ho ntago napfa kuhavuga ariko kamere ku cyambere kwanze breakthrough indirimbo nakoze nkumva imfunguriye umuryango ni indirimbo nyinshi cyane uziko buri ndirimbo hari umuryango ifungura burya nk'ubu se indirimbo ya mbere nakoze abantu bakabiha umugisha yitwa uzandaburi ariko ntago nakwibagirwa yoko yowe ibintu yagiye inkorera n'ahantu yagiye intambutsa areba nko kwa gicumbi harashyaga kagavumbika gakomeye bikomeye noneho hakaba indirimbo nka ndi mu kinya yitwa ikinya nakozemo twatoye twatsinze iriya nayo yafunguye igipangu yo nanubwa umuryango hanyuma hakaba indirimbo zimeze nka hari na saa moya byarangiye iyo nayo igafungura indi ukwayo saa moya byarangiye bibaye saa moya wagira ngo mwari mwabivuganye Katerina hari n'imiryango yafunguwe na katapira cyangwa se ikinyafu buri ndirimbo igira abantu ikwegereza batari bahari hanyuma aho nifuza kwibona rero rimwe na rimwe iyo mbivuze ntago bigaragara neza ariko ndifuza kwibona reka mbivuge mu kinyarwanda abantu bose babasha kumva
ndifuza kumera nk'ingagi. Abantu bose bagushaka. Abantu ya bajye baza kunsura kandi babyishyurire. Melodie, icyo tumye mwaza icyo kibazo wenda tuvaho, umaze igihe none urasa n'uri kuva mu Rwanda, reka mbivuge gutyo. Uragerageza gukora sawa, ukajya muri Kenya kureba Calligraph Jones, video zawe urazikorera muri Tanzania, marche East Africa, urishaka kuva hano donc, ku buryo ushobora kuba umusani munini nkaba Harmonize byibura, East Africa ugashingamo ibirindiro, nibyo niho byibura urwaye, ukase ibyo bibanze uvuga ati naha mbanza gufata iwacu. Mu by'ukuri muri East Africa byo byaratangiye. Niba ama televiziyo akomeye yose yo muri East Africa ashobora gucuranga imiziki yabo, baduhamagara badusaba ama interview abahanzi babo bashaka ko tugira ibyo dukorana, East Africa byaratangiye. Ahubwo ngiye icyo numva ndi kureba ni ishusho ya Afrika ngari uko tubona Wizkid. Iyo bateke no umuntu uri muri Asia natekereza Afrika mu bantu bacyari butekereze antekereze. Umuntu uri muri America natekereza ku muziki wa Afrika atekereze Bruce Melody. Kandi ibyo birashoboka. Niba naravuye mu rugo ntafite n'igiceri. Uyu munsi burarirwe ikaba yarampaye akazi. Nta kintu kidashoboka. Nta kidashoboka. Reka tujye reka. Bruce araza kudusoreza kuko mu kabare ni igisope. Ni igisope. Bruce ni udusore. Igisope cyari cyakera. Urumva? Igisope Oya ni miziki myiza. Bruce araza kudusoreza. Reka duhumwe hari ni ikiganiro duvumanya social media kwa kosigiye mu minsi ifite agaciro cyane. Reka duhere kuri bano bavandimwe, hari ukuntu mwabonaga debate ko muri mu rugo nka Rodrigue no na Fanetoire. Eh Fanetoire yamba ya pere ahagarara inyungu za Etoile muri APR zose ariko ndazishye. Ni baduye reaction yabo. Ikiganiro kibonye ute, twifuza ko muri ikiganiro mukaduha reaction zanyu nk'abantu mwakeberaga inyuma. Ni ikiganiro cyiza, ni ikiganiro kandi gifite creativity ugiranyije nibyo twari dusanzwe tubona cyane. Nakifuje ko havuka n'ibindi biganiro bifite format wenda byinshi muri sport, ariko ni ikiganiro gifite undi mwihariko wo guhuza industries z'imyidagaduro zitandukanye, umuziki, comedy na sport, ku buryo ntekereza ko gikomeje muri iyi nzira twazisanga hari abanyamuziki nka Melodie basigaye bafite amakipe bashyigikiye bafana, noneho na n'uburyo industry y'imyidagaduro itacuruzaga nibikomeza gutya bishobora kuzahuriza hamwe tukabona private sector benshi bari mu myidagaduro kubera ko harimo n'imbaraga zihuriye hamwe na discipline zitandukanye. Amasegonda make kuko kimero cyacu yarangiye. Ni ikiganiro cyiza nk'uko abivuze gihuza impande zose. Urareba Melodie uburyo yaje n'undi muntu wavuye kuri social media ufite ikintu akora, nyine n'abantu bagenda bahurira ahantu henshi bakaza muri ya mikino, abantu baturutse kuri buri rwego nyine bakaza bagahura kuri buri ruhembe barasaniraho. Tugana ku musozo, munyemere muhaguruke Melodie adusoreze mu buryo ashaka, dusoze kino kiganiro cy'uyu munsi. Munya ucaca awucaca ngo kwashaka atujyane ibi umuntu awubyine uko ashaka mukandagirana byose ya nimuvuze hanyuma nange mba uritangira ngo ubukuru no kwitangira umukuru wowe tujyane tu kwagiye bajyane dore morana niwe ntago nananiranye nanubwo ninaniwe kandi sinibagiwe ngo ntumutwe by'iki gihe ngume mu mpita gihe ijoro ribaruwarira ryama njya mbabona bayagaye nta musaza ushuka niga ntago was neck beer. No smoke, no cigar, no gmint, money cigar. Jambi boni obipa, naho nafundi mitwe. Beg zuba, beg mvune, ninje waburiye mukwe. Hands up. Niba na ufita gahinda. Hands up. Yeah, yeah, yeah. Niba na ufiti mishinga.